Mama wa Pampe nadusobanurira ukuntu Ese asigaye ajya mu Ngo iki? bwiherero. Ngo iki? Nimumpamagare. Turi ku Gatako TV. Usigaye ujya mu bwiherero n'abasore gute? Video reka Ngo nyikwereke. iki? Reba hano. Ngo iki? Reba hano. Reka nkubwire. Telefone ngiyi, reba hano. Ntuzaze uneza abantu, ntukansenyere ibya mbere. Banza urebe, banza. Kankubwira ibyo nakize ni amatsiko antura hasi, none nawe uje kumbeshya ngo nagiye muri douche koko. Reba hano. Mugiye kuzangira inda. Reba ndi umuntu w'umubyeyi. Reba hano udusobanurire. Marebe iki? Reba hano. Iki? Ahangaha. Ibintu bya kera. Oya, kare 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 kare. Ariko abanyamakuru Iyi video nabonye uyu munsi mu abanyamakuru gitondo. Muri ngetura, muri amaheru, murapu. Ubu ngubu ibi bintu cyakora mana ya. Oya, oya. Abanyarwanda Nyine rata- ndabibonye. Umuntu w'umukecuru. Ntunyite umukecuru nawe, niba aricyo wampamagariye ndanakwiyamye, urumva? Umuntu w'umukecuru. Ndanakwiyamye, nuze kunyita umukecuru. Iyo mba umukecuru ntabwo wakangenzeho, wakagenza inyuma ya mama wawe umubaza imyaka afite. Umuntu w'umukecuru None nkawe. reka nkubwire mwana. Mu bwiherero. Weya, ako noze kuneza abajama man. Njyewe nagiye hano kwifatira agapirimusi, urabizi ko nkemera. Urumva? Noneho sinzi ukuntu burya agapirimusi bakita beneta. Beneta. Cyangwa ni Benita, ubwo izina ry'abantu ubwo ngubwo. We ntabwo ari izina ryawe, ni Beneta. Beneta. Bivuze iki? Bivuga ngo byeri iraryoha, urumva? Ewe, ibyo ntabyo nzi, komeza. Ntabyo uzi nyine ko Wafashwe ute? utazi. Wafashwe ute? Ntabwo nafashwe kuko sinigeze niba, urumva we? Mukomeze murebe iyo video abantu Urumva? dukurikiye. Njye nakase namaze gufata ka pirimusi njya kwihagarika. Ngiye kwihagarika, umuntu w'umufana wanjye ngo arambara ngo turi ngo mama Pape ngo sinamuheruka yishyuje nyine, ni n'umugabo umeze nka Yaka pe. Urumva ibyo? Yego. N'akagabo kameze nka Yaka nabwo nahoze ngira ni Yaka, njye namushuje ngira ni Yaka tusanga mwe tuziranye. Noneho ngo dore ngo mbonye ngo mama Pape ngo sinamuherukaga nagiye kwihagarika. By the way, hari igihe umuntu agutungura, hari igihe umuntu agutungura agahita umera nka gutya Kwegeka. None se ntabwo yanyegetse ankoresha ikosa? Yarakwegetse. Yanyegetse asuhuza, urumva? Uregama. Nari nanze nyine. Egama, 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 abantu babibone. Igira ntabwo Yaramwegetse. wimbeshyera. Reka mbere do ni ukukwegeka nk'uku nguku. None se njye ndi munini, kariya uriya mufana wanjye yari gatoya, niba namushuje negamye gutya ni ikosa nakoze. Ugiye kuvuga ngo kariya Uza kagabo. kuntukira. Nzi ko atari umugabo wanjye, ni n'akagabo Ese nyine. uracyafite umugabo mama? Eh? Uracyafite umugabo mama? Urambariza iki ko utangiye uburaya nawe? Urambariza iki bundi? Umugabo se abantu bakigira abagabo ni bangahe? Hari abantu batari bazi ko umuntu w'umukecuru nka mama Pampe yaba asomana bakamwegeka. Reka dukoreshe iri jambo. Mama wa Pampe Ijambo ryo kunuka baracyamwegeka gutya se? angana Njye atya. ndakwiyamye, nta muntu wanyegetse, ziba. Kandi video iri kugaragara. Ntabwo ariyo mwimbeshyira, ahubwo ntabwo ibyo bintu mbyemeye. Ntabwo byemeye. Ko namushuje ntabwo negetse. Agatako TV. Okay, ndabasuhuje cyane mwese abakunzi b'Agatako TV. Jye nitwa Junior, umusore wanjye utagira imigozi imuhambira, ikindi kuba kumushwi si impuhwe z'agaca. Iminsi myinshi. Mumeze mute Banyarwanda, Abanyarwandakazi, aho mutuye hirya no hino ku isi? Amakuru yanyu? Nizere ko mumeze neza, ko kuba mugihumeka ari ukubera Imana. Nta kantu ndi kugenda mbanyurizamo mwabonye, tugiye kuganira kuri mama wa Pampe. Nashatse uburyo nabonamo mama wa Pampe kubereka video nayo mbonye mu kanya arimo agira atya yijijisha. Mama wa Pampe, ngwino, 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 naza tubwire. Mama wa Pampe ni umugore ufite umugabo, niyo mpamvu ka video. Uraho neza? Eh? Amakuru yawe? Meza. Umeze neza? Iminsi myinshi man, John. Myinshi, myinshi cyane. Uraho neza sha? Wowe Eh. abantu nka ba Kanyombya nabandi ntabwo mbaheruka. Yesu we. Hano turi ku Gatako TV. Uzi, Suhuza abantu ba umva, Uwiteka abahe umugisha, abagire neza. Junior duherukana kera. Utaragira umusatsi. Wari utaramera, hari igihe umera by the way. Yego. Imisatsi None ubu ngubu imisatsi urimo bari uramera. ingahe? Eh? Imisatsi bari ingahe buri? Iba ari ibiri, umwe uba urimo ndani, uko imyaka iza ukagenda uzamuka uzamuka, ni ibiri wakintu, ntabwo igira ngo bitatu. Oya, abantu batubwire, umuntu agira imisatsi ingahe? Ni ibiri wakintu. Uwuhe n'uwuhe? Uyu ufite n'uwundi urimo imbere. Imbere se? Imbere hari uzamera wundi. Hehe. Uza ari umweru muri mind wanjye. Ntusakoreshe kandi. Mubwo ubwo mind si iki Mind ni ku mutwe, mind ni ibirimo imbere, umutwe ni uyu nguyu ukameramo umusatsi we. Ubu ufite uyu ni umwe. Uyu ni umwe nyine. Utegereje undi. Hazaza wese nawe uzazana, uzarebe umutwe wa nyoko cyangwa wa se. So, uzarebe ko kimeze nk'uwo wawe wakina. Abanyarwanda bakundaga crew yacu, njye nawe, Cyabyatari. urababwira iki rero? Reka rero mbabwire ikintu mbabwira. Ndishimye cyane kuba nongeye guhura na Junior. Abantu mudukunda, dore twongeye twahuye, mwongeye mudukandire share ngo na subscribe, bya bintu. Wiki? Na subscribe. Bakanda iki? Share, subscribe Subscribe. n'ibindi. Urantegeka kuvuga ibyo ntashobora se? Ndavuga uko mbizi bayida, abandi bazisobanura. Harya share ni iki, mama papa? Ntutubere. Eh? Share. Share se? Eh. Share ni ugukanda ku kantu, urumva, ukabwira umuntu uti: "Ndagukunda, ibyo wakoze ni byiza." Oya. Ni ugusharinga nyine. Ntabwo naguherukaga. Share ni iki? Ati, ntukantegeke kuvuga Iyo ibyo umuntu akubwiye ngo kora share, Eh. abakubwiye Ahubwo gukora njye navuga ibisigaye, kuko nyine amaze kubivuga n'uwo utabyumvishe. Basubiriremo. Share ni ugukora iki? Ni ugusharinga umukunzi wawe, cyane cyane nka mama papi wa. Ukamushari. So turi ku Gatako TV. Mama wa Pampe nadusobanurira ukuntu Mbese iki? asigaye ajya mu Ngo iki? bwiherero. Ngo iki? Nimumpamagariye. Turi ku Gatako TV. Usigaye ujya mu bwiherero n'abasore gute? Video reka Ngo nyikwereke. iki? Reba hano. Ngo iki? Reba hano. Reka nkubwire. Telefone ngiyi, reba hano. Ntuzaze uneza abantu, ntukansenyere. Ibya mbere Banza urebe, banza. Kankubwira ibyo nakize ni amatsiko antura hasi. None nawe uje kumbeshya ngo nagiye muri douche koko. Reba hano. Mugiye kuzangira inda ndi Reba umuntu w'umubyeyi. Reba hano udusobanurire. Marebe iki? Reba hano. Iki? Ahangaha. Ibintu bya kera. Oya, kare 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 kare. Ariko abanyamakuru Iyi video nabonye uyu munsi mu abanyamakuru gitondo. Muri ngetura, muri amaheru, murapu. Ubu ngubu ibi bintu cyakora mana ya. Oya re, oya. Abanyarwanda Nyine ndabibonye. Umuntu w'umukecuru. Ntunyite umukecuru nawe. Niba aricyo wampamagariye, ndanakwiyamye, urumva? Umuntu w'umukecuru. Ndanakwiyamye, nuze kunyita umukecuru. Iyo mba umukecuru ntabwo wakangenzeho, wakagenza inyuma ya mama wawe umubaza imyaka afite. Umuntu w'umukecuru None nkawe. reka nkubwire, mwana. Mu bwiherero. Guya akonoze kuneza abajama man. Njyewe nagiye ahantu kwifatira agapirimusi, urabizi ko nkemera. Urumva, noneho sinzi ukuntu burya agapirimusi bakita beneta. Beneta. Cyangwa ni Benita, ubwo izina ry'abantu ubwo ngubwo. We ntabwo ari izina ryawe, ni Beneta. Beneta. Bivuze iki? Bivuga ngo byeri iraryoha, urumva? Ewe, ibyo ntabyo nzi, komeza. Ntabyo uzi nyine ko utaza. Wafashwe ute? Utazi. Wafashwe ute? Ntabwo nafashwe kuko sinigeze niba, urumva we? Mukomeze murebe iyo video abantu Urumva, mukurikiye. njye nakase namaze gufata ka pirimusi, njya kwihagarika. Ngiye kwihagarika, umuntu w'umufana wanjye ngo arambara ngo dore ngo mama pape ngo sinamuherukaga yishyurije nyine. Ni n'umugabo umeze nka Yaka pe. Urumva ibyo? Yego. Hanyuma? N'akagabo kameze nka Yaka, nabwo nahoze ngira ni Yaka, njye namushuje ngira ni Yaka tusanga mwe tuziranye. Noneho ngo dore ngo mbonye ngo mama pape ngo sinamuherukaga nagiye kwihagarika, by the way. Mu bagabo. Abagabo sa ahantu hose ugeze n'umuntu wihagarika. We, abantu mwa Ahantu hose ugeze urayihagarika. Mu bagabo we wari wagiye kwihagarika. None se wose Bivuze ngo ushobora gusanga umugabo waramusanzeyo. Utangiye kunsobanurira. Oya. Kandi ari njye nagiyeyo. Icyapa cy'abagabo si mwakibonye rata, abantu mudukurikiye? Shaka kandi ukomeje bagabo. Ukomeje ubugambo, ukomeje ubujajwa. Ngweruka kera, amagambo yawe uracyayafite. Ahantu wari Kandi wagiye ntabwo uheruka kwihagarika, gukubitwa. ahantu wari wagiye Buri nagukubitaga nta kurwana bikemera. guhari. Ahantu wari wagiye kwihagarika ni mu bagabo. Isura ntegeka njya kwihagarika. Noneho ikindi, wenda tuvuge ko ari umufana wawe nk'uko ubivuze. Nyine n'umufana wanjye. Ko muri video bigaragara ko nawe wari ubirimo neza. None se buriya wabigenza utari nkawe? Hari igihe umuntu agutungura, hari igihe umuntu agutungura agahita umera nka gutya, akavuga Kwegeka. None se ntabwo yanyegetse ankoresha ikosa? Yarakwegetse. Yanyegetse asuhuza, urumva? Uregama. Nari nanze nyine. Egama, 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 abantu babibone. Igira ntabwo Yaramwegetse. wimbeshyera. Reka mbere do ni ukukwegeka nk'uku nguku. None se njye ndi munini, uriya mufana wanjye yari gatoya. Niba namushuje negamye gutya, ni ikosa nakoze. Ugiye kuvuga ngo Uze kariya kagabo. kuntukira. Nzi ko atari umugabo wanjye, ni n'akagabo Ese nyine. uracyafite umugabo mama? Eh? Uracyafite umugabo mama? Urambariza iki ko utangiye uburaya? Nawe urambariza iki bundi? Umugabo se abantu bakigira abagabo ni bangahe? Hari abantu batari bazi ko umuntu w'umukecuru nka Mama Pampe yaba asomana bakamwegeka. Reka dukoreshe iri jambo, Mama wa Pampe. Ijambo ryo kuntuka gutya se Baracyamwegeka ndyemere? angana Njye atya. ndakwiyamye, nta muntu wanyegetse, ziba. Kandi video iri kugaragara. Ntabwo ariyo mwimbeshyira, ubwo ntabwo ibyo bintu byemeye. Ntabwo byemeye. Ko namushuje, ntabwo negetse. Wewe wasuhuje umuntu wawe. Nashuje umufana wanjye, ntabwo yigeze anyegeka. Urumva abanyamakuru bagiye barabaduterereje. Akaguhirika. Ajya niko nari narakwirinze, ubundi ngarutse imbere gute ubundi? Yagize gutya akakwegeka. Ya nyine nabirenze. Burya umugabo yashuje umugore, hari akantu kazamuka k'agasantima bayida. Ngaho nibyo navugaga, nibyo. Kamaso yo k'urukundo kahise kazamuka. Nibyo nivugiraga se. Napu. Abafana, ni ukuvuga ngo nahoze mbona abasitari. Hano baramo akamose k'urukundo. Ega twese Uravuga uti, "Ni uwanjye." Dufite umubiri, dufite n'amaraso akora. Noneho nabuze rero ko kano kumwe kanashaka, kandi hari umufana kamusuhuze bya nyabyo. Se gusuzuma nabyo mubigize intambara koko? No kuramukurubana amaso urateretse, we murebe video neza, nicyo Oya, namusuhuje nk'umuntu bisabye. Erega twaratojwe, twaranizewe. N'umuntu agusabye ngo nsuhuza neza, urahindukira. Ubuse wowe usabye ngo usuhuze, sinagusuhuza? Ijambo muri toilette. Si muri toilette, ubundi aho umuntu afatiwe so yivuriza. Ubwo barongera kundenganya abafana bawe. Mituweli ivura hose. Mwabonye ko mu maho pampe icyitwa Oya. gusaza yaragihakanye. Ibintu byo gusaza byose ndi kumwe namwe. Abe namwe. Hasaza imyenda na mva ntago nshaje ngewe. Ntabwo ushaje uri. Sinshaje, uzabivugane n'abo mwavukanye. Kariya kantu Ariko jya ntuzongeye kumbeshyera. Kandi video ihari igaragara. Nta video ihari, ntayo nabonye, nta niyo nanemeye. Igaragara. Sinanayemeye noneho ngewe. Ariko nemeye ko nahobeye umuntu nkamuhindura umusaya, nkamuhindura imbavu, ariko ibya video Muri toilette? Nese ubundi video mwayizanye Muri mujya toilette he? nabwo urahemera nyine. Video mwayizanye mujya he? Uretse gato, kurwana ntabwo byemewe ko nta deni nkurimo. Inkoni zanjye urazizi, Muri toilette urazitinya. naho urahemera. N'iryo urindimo. Muri toilette naho Inkoni urahemera. zanjye urazizi, urazitinya ko nagukubise nyinshi. Nyine. N'ubu urazikumbuye. Muri toilette urahemera ko ariho mwari muri. Wese nuhagenda ariwe we nujya uhanyura. Nese Hari umuntu utajya muri mwebwe ra? None Ariko wowe ntabwo nasi bakora ko mbaza ibintu ngo nka biriya nagiyeyo. byawe. Ntawe ukora ibintu nka biriya byawe wakoreyeyo. Ariko reka nkubwire, abantu babitwa abasitari baragowe. Akantu kose ujya kunnya bakuri inyuma, kunyara bakuri inyuma, umuntu agutereta bakuri inyuma, umuntu aguhobera bakuri inyuma. Ubundi muba mutubaza iki? N'ukwishyuza. Ni ukwishyuza nyir'inzu yasakuza ngo ukuntu yiyemera ngo yabuze ubwishyu. Kandi Mana yanjye, mwageze gake koko. Abahanzi bajya kuri stage bambaye akantu kageze aha, ngo dore ni Marina, noneho ngo ni muri akantu yakoze yambaye ngo naba Yanyerera akitura hasi gatoya. ngo yanya Kandi rwose bimubaho. Ubwo se ngo murakibonye mwana? Igiki? Oya, ntacyo mvuze. Urumva ubundi kuki abasare mukunda ibyago bitubaho? No kubera iki? Nk'ubu ugiye kuneza abantu narahobeye umuntu se, jeno wambabare biriya bintu Ariko hari nyine mbabara biriya bintu aho kubishyira Hari ukuntu hanze. wahengekaga umusaya ukabona ni sawa cyane. Ego, umusaya ndawufite, mfite n'amatama. Wihindukiza gahoro gahoro ku Ngo base ngo baseka mbyemere. Ariko uranamuruta. Ariko mbabarire nyine, ntuzabishyire ku karubanda. Niba narasuhuje umuntu, si ikosa nakoze. Ahubwo se Ukankora urambabara cyangwa? Ahubwo se video zinayikuye? Nanjye bere kuko numvaga nta muntu wambonye, numvaga ari ibyo ngibyo nyine nahobeye umuntu. Rata abantu mudukurikirana, ndaje mbumvishe n'amajwi ukuntu mama wa Pampe yari arimo agenda yivugisha gahoro gahoro Yivugisha nk'umwana se muto kandi ari umukecuru. Oya. Nabyo ndabibaha. Junior, reka N'amajwi nkubwire. yabahe. Amajwi. Amajwi Nagize neza. Uko winihishaga. Ijwi rye ntihasa nabaye iki? Ah, uko winihisha murimo mwegerana nayo nyabahe uretse. Ese gusuhuza umuntu ugomba hari igihe naguhobera cyane ukavuga uti kumvuna umugongo, genda gake. Nicyo cyakunihishaga. Ntabwo nanishye. Waranishye. Ubundi ukuntu hasi uburenganzira bwanjye Ariko mu ubundi. Burenganzira bwawe n'ibyo ukora byose n'uburenganzira bwawe, nuko numvaga ntabigumana ntagushaka. Ni abanyamakuru. Numvaga ntabigumana ntagushaka. Uzi yuko John, kankubwire, uburyo ungendaho, ubu ukangenda umubiri wose, ushigaje no kuzangenda mu maraso uko nkubona, kuko virusi niyo igenda mu maraso, ariko ndabona uzangenda mu maraso nawe nka virusi. Ahubwo Urumva? gira inama abasitari imyitwarire mugomba Oya, ariko kugira imyitwarire abantu yacu b'abasitari. imyitwarire yacu ni myiza. Urumva, iyo uri umujama uba uri umujama, uri mugenge uba uri umugenge. Urumva ugenda nk'igenge wana. Noneho umupapi yaza kugusuhuza ugahita umugwamo bya nyabyo wakintu. Kora ibintu byo niba dukoze ikintu mukagikora ikosa, aho bari umuntu bikabikosa, amwabizo bikabikosa, ubundi bite byanyu? Mwagabanyije amagambo. Ariko mama, ubu ubizi neza ko hano bari kutureba. Bande? Ubu wansoma. Eh? Ubu wansoma. Gusoma- Ubizi uramutse. Ubaye igitabo nagusoma, waba ufite n'umunwa nawe wawuma. Ewe nimwiyenjongingire video, muyenjonginge ya mama wa Pampe yigize inkumi ubaye ufite bamwegetse igitabo, nk'umwana wo muri nagisoma, segonderi. Ubaye ufite n'umunwa wumaye, burya nawe usamura. Ariko ikintu udahinga ntuzacyange. Urumva, reka, ikintu udahinga ntuzacyange, nukibona ujye ugisamura, si byo se? Ariko ufite umugabo n'abana n'abuzukuru. Ibyo mbaza ntabwo bikureba. Jya ureba iby'iwawe, urebe iby'abana bawe, urebe iby'umugore wawe, ntuzarebe ibyo kwa mama papi. Uzi mbayeho gute ubundi? Abuzukuru bawe? Nese abuzukuru urabashinzwe, bagomba kuba amagenge nka nyirakuru. Nibabona barimo barakununira kuriya. Ako kwajya ugabanya umunwa, mana. Bakurunda. Baranunira se. Umukecuru. Nagize ikibazo cyo kugira umunwa uryoshye. Reka genda. Icyo kibazo ndagifite, nyerana nacyo. Nawe niwumva ushaka kuwurya, uzaze ngusamuse. Juru, wambaye niba ari icyo wanshakiraga. Ewe, ujyanire Bye. umunwa ngo Ariko mama ntuzongere papa ngo uraryohe. kugera.